Which is good, eh? By the way, I come in Mongir and then Navajo de Sakubazi, Chimazo Chimne, Hano, Chimazo Chim, Bibi, my chimps with the Navajo Kumarabahan, and I won't get our general about Baba Gori. Eh, Amazin, our general about the Tower Gori Moose. What about the suit? Nana babiruze babaye badare cyaba ari kibazo amazina y'abantu batatu abajenere b'abagore muzi eh jenere b'abagore ko se mu Rwanda bo ntabwo tubagereje jenere w'umugore ra ko tugira aba ministri jenere w'umudamu n'uhera niyo ataba ari jenere furu ariko ari jenere eh ariko ari generali yaba ari generali wa undi rahunga wa rupika pika urahunga ariko ari generali ariko sari uje nawo rupika pika gibuza mumbira abakoloneli abakoloneli bavugari turafitira koloneli w'umugore koloneli w'umugore hanga ari mara kubimbira neza ngo muzi ne mubazi neza nk'abangari umugire geti koloneli kanaka generali kanaka Kanak, Nathan Jamie, Nativity, Maravano Tara. But I need a chaplain, and what's up with your Maravaya crazy screen yanu? A junior can was me chamber at televisio, wouldn't give you chamber at televisio, actually, my dear Kugua, my dear Kukonjer Rumeni, Kukonjer Rumeni, Kubin Taruzi. No Kugavanese woman, Kubio Aruzi, the Takuja Kamar. Kurio bike bwose uzare mpamvu izabona abanyafrika iteka abanyafrika tuba dufite ibintu byose ariko wajya kugireye bugasanga nitwe dushonje nitwe dukenye nuko abajyanama ba mbere tugira batugira inama ku bintu byabananiye ibyo murambi babwira nga usanga umuntu akubwiye atari kubundi asanga umuntu afite imyaka nka senkani nta nakara nta nuramubekera kwa mutenda katata gatabati Combat, holy Jesus, ubukweri, Hassan, eh?
muntu yambwa miliyoni yuzirengaho nandi mafaranga nta mugorogira kandi umuntu ubikubwira n'umuyobozi wawe naye guhemba ari hasi yayi sasodina nta mugorogira kwere hundugira ubwenge kuko ntasoni wakishatse umugore ugatera imbere ukazamuka ku mushahara ugakura ugatera imbere gutya no kubwira kubwira bombo byashoboka ariko se ikome kurana umubwira ati se ko kimye kuko ninjye nta bwenge ngira wowe ufite ufite abagore bangahe ntabwo yagusubiza ariko ntabwo yamubwira ko ari umuyobozi wawe ntabwo yamusubiza ko mwahita mwashwana impamvu ibyo ngibyo byo ugira gutyo ukajya gute ugashyira ku rwego ukabyihorera noneho rangiza twikubite kuri bano bakobwa baba bagiye kubaka urugo uzarebe kenshi muri burayidi ushobora niba ari burayidi ushobora niba ari burayidi ushobora ariko ubundi abagabo bagira za burayidi ushobora muri burayidi ushobora uzarebe umukobwa ugiye kurongorwa ugiye gukora ubukwe usanga afite abajyanama baje bakorana burayidi ushobora benshi barimo ni abakobwa abandi ni abadivorise urumva abenshi ni abakobwa abandi benshi ni abadivorise abandi benshi ni abarara barwana n'abagabo babo abantu usanga buri wese arara yikokinze gutyo bagasinzira gutya mu gitondo bwacya bagakanguka bakajya mu kazi ukajya gukora ukora umugore ari basinzira mu kazi n'umugabo arasinzira mu kazi kumbe buri wese yaraye kuri pozisiyo kiba adashaka gutya avuga ati niyibeshye gato ndetse mu minota itanu rero ugasanga uwo nguwo niwo muntu ugiye kukugira inama uburyo uzubaka urugo yatabwiye ati wowe ntuzabura ubwenge umugabo akinjira mu rugo kinjira mu rugo ugomba kumuhobera ugahita umukubita ururimi mu gutwi ntarebe umuntu yiriwe yirukanka ibintu byose byamucanze ibintu byamujengereje urebe ibintu yagukorera ati cyangwa akimara kwinjira ati ugomba kuba uri tayari ugahita umumenaho amazi ugahita umuririmba ngo hapi bafute tu yu biraza kumushimisha niba wamwikirira wabikora rimwe bagahita bakumenika ugahita utaha niyo mpamvu afurika impamvu dutera imbere mu buryo buriya busekeje usanga abajyanama benshi tugira batugira inama ku bintu byabananiye which is good ariko nabyo kuko bituma afurika nanone dutera imbere kuko dutera imbere mu bintu bijyanye n'ubwenge buke bityo bikadufasha no kutagira ibibazo byinshi kuko iyo abantu bafite amafaranga bagira ibibazo byinshi tubona ko turi afurika tugira ibibazo bikeya niyo mpamvu usanga noze numva ejo ni amakuru neza numva bavuga ngo mu Faransa ubutaka burimo burashya ahandi bahora mu myuzure muri za neje n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo ariko twa afurika ibyo ntabyo tugira tugira ibindi na natwe bitugoye yego ariko bitari kuri uru rwego bitewe n'uko amafaranga tuba dufite makeya ubundi tudafite amafaranga buriya ujye umenya neza ko nta kibazo uri nk'aho ntibajya ngo ngoyewe mwana we urapfuye ko urapfuye we njyewe iyo umuntu umbwiye ngo urapfuye mpita mubaza se wigeze ubona imbwa zipfa imbwa ntabwo zipfapfa abagabo urapfa wuzuye etaje nta kibazo uba ufite icyo ufite amafaranga witonze kuko nubona amafaranga wamaze gutunga ubundi ubu ngubu kuko ubu nta mafaranga miliyoni hari miliyoni makumyabiri ushaka kuri konti yanjye ukazihasanga ubu ngubu ndacyari fiti nduzuye nshobora kuvanga nkirukanka nkagera muhanga n'amaguru bigakunda nshobora kuvanga nkirukanka nkagera rwamagana bigakunda ariko banza ushyireho miliyoni makumyabiri kuri konti hari urebe veni si udufaranga duke udufaranga nshobora kuzakoresha muri bijanye y'ubukwe ugasanga ntukubye nk'inshuro ebyiri si udufaranga duke ariko amahirwe mfite ni uko utwo ngutwo bazatunywerera abakiriya banjye niba mutazanywerera mu bimbwira mbimenye barajira nitahire mbite nzi nk'igihe televiziyo nitahire njye kuryama n'ubundi mwaba muri kumfera ntacyo mwaba muzamara mumbwira niba mutazanywerera amafaranga ajya kuri miliyoni makumyabiri nitahire kuko ubu ngubu mba ndi kubaguriza urumva ariko banza ushyireho miliyoni makumyabiri kuri konti yawe zibanze zigereho haleluya abakirisitu mu mwanya uva shyiraho miliyoni makumyabiri nyuma yo kuzishyiraho zamaze kugeraho neza uzifite nta muntu muzirwanira nta kibazo kiriho kitondure indwara byo kurwaye ikubita kwa muganga bakwegera muri cekapu ugasanga umuntu yapfuye kera walking dead usanga urwaye akasenda baboyi akasenda baboyi akarwaye
sangurwaye rwagashya sangurwaye mwijima igitabazi cyo cyo ntukira kigira cyagiye kera igifu nazingaronesha turi zavamo ko cyagiye cyegerana kirapfa bagasanga bakwiye gufata igifu akagikuramo agashyiramo ikene muganga agukora dovi ku buryo amafaranga miliyoni 20 ugomba guhura ahubwo ukagomba kujya kumushakira ndi ukaza ugakomaho iyo mpamvu avuga ngo burya ntabwo ushobora kugira ikibazo kitangana n'amafaranga ufite cyangwa udafitiye ubushobozi bwo gukemura uri ikibazo udafitiye ubushobozi bwo gukemura ni urugingo wameze ko ntacyo warukemuraho igomba kugumana kwa konyine ni uba ari urugingo wameze ariko ikindi kibazo cyose uzagira ntabwo wagira ikibazo cya miliyari utari mu miliyarideri ntajye njya ngira ikibazo igira ibibazo by'abaminisitiri nk'aba bahungu bahamagaza umunwa abahungu baba ndi kuri televiziyo ikirumuna cyanjye cya batiste cy'urutwe cyariye bugasi cyata cyo gakuba ugutwi kirimo kiramamagara kandi ndi gushaka amafaranga sha witwa na kreani kayonza nawe arimo aranyabiza muramamagaza umunwa ibi bintu bizababarira iki ndi gushaka amafaranga hano kandi amafaranga y'inyabonye bose genda mbahaho cyane cyane na kreani ndashaka kumufashiriza iriya bande yiwe ntabwo twayikura ku rwego rumwe twarukira ku rundi ariko ibi byose ntabwo bitekereza ibyo byose nabyo ni ikibazo gikomeye cyane uritari amafoto na videwo uritari twigire amakuru yabo arabura iminota ingahe ngo tujye mu ncamake turabura iminota ingahe ngo tujye mu ncamake reka twikubite muri ayo mavideo n'amafoto hano ngiye mfite umuparita wanjye tuba turi tayari neza niyo narondogoye navuze ibigambo byinshi aranyibutse arabizi ko ngiye ntakiri ikintu nshinzwe aha ngaha muze mungireho ikibazo bashinzwe kuza kubaho bageza kubarira umwanya kubaruhukiraho namwe mukanduhukiraho nimubura ubwenge ni akazi kanyu bivuga ngo nta kindi kintu kiba kinyirukansa aha ngaha ngo bushaka kuba bwaguye bamaze katuba tujya amakuru yabuze n'ayagaze ariko abagabo haleluya imana ibantera akantu nzi ko nta kantu ufite mu rugo bakwita iso mwafunguriye iso murumva ataje uba witwa iso mwafunguriye iso murumva ariko akantu kabone uyita witwa dadi mufungurire dadi nabyumvise imana ibambera amafaranga mwakabyaramo umugabo udafite amafaranga ni nko gutera tukennye urabizi iyo utera tukennye ni nko kwiruka wikoreye ni nko kujya ku rutare ugasunika urantu ushaka kurukuraho uri buriya iyo umugabo udafite amafaranga rwose ushatse wajya uca ku isoko ukagura umurizo ugataha wambaye wakwinjira madamu n'abana babona umurizo bagahita bamenya ko nta kintu bari bukubaze ukaza uzunguza gutya kwinjira mu gipangu wabona utadinjiranye umurizo ngo bati buriya kabaye aha ngaha nta kintu kirimo ni uko bimeze mubyemere mubyange ni uko bimeze ntabwo ari njyewe wabishyizeho sinjye wabisitirikitiye ngo mbitewe mbere yambikara ni uko byikoze ni uko twabisanze kandi nta kintu twabihindura uri umugabo udafite amafaranga rwose murabizi ntabwo mvuze byinshi bamwe bataza kubirakariramo uraza kunyandikira kuri nimero ya 07/09/93/05/41 ndashaka ko mbwira abajenerali babiri b'abadamuzi cyangwa se abakoroneri babiri b'abadamuzi hanyuma ibindi byose dukomeze tugiye tuganire twikomereze va kuri ngo urakize urakize zose ufite abagore bangahe ariko genda saruma urakize we abagore bangahe erega abagabo burya dukunda abagore nuko yesu yabitubujije ugira aho ngaho yesu nawe yaraturi imise sinzi icyo tuzakora atubwira tumwe asaze umwe aniye umwe arebe ibirari umwe akuka amenyo umwe ariko yesu niwe waraturi ntabwo byoroshye ugasanga umuntu aba ngo ngewe ndakize ngo ni bose ko ndi umukire ko ndi umuherwe ufite abagore bangahe umutwaro umwe uyu nguyu upimira nk'iby'amajyane uyu nguyu umwe niwe ufite wenyine ushaka gushyira ku munzani rushinge nyine urinda nyeganyega
karanguru mbosi buriya gutereta buriya gutendeka abakobwa babiri bagufiya ntabwo byita gutendeka babyita gupfundikanya ujya mumenye neza ikinyarwanda umva yuteta umukobwa urekirya n'undi wese gutya ntazaje umwicara ngo kanaka ngaratendeka ngo atendeka oya uri gupfundikanya kuyamara ko hari icyavamo n'umukobwa yateretana n'udusore tubiri tw'imitimbwe twimya tubiri tw'imitimbwe ntabwo yuko gutendeka bari gupfundikanya kuyamara ko hari icyavamo hese agasore karaho inkweto karambara ipaki kagahumuriraho nabi ntashobora ashobora gukora imyaka icumi ntandi ikibanza cy'ibihumbi magana abiri aragura arimo aratereta arashyushya intebe umukobwa afite udusore tubiri nk'utwo ngutwo ngo yatendetse mujye muvuga neza ikinyarwanda ntimukajye muvangavanga ikinyarwanda ntimukajye kimanga mu kinyarwanda ikinyarwanda n'ururimi rwiza ariko iyo uzi kurisobanura wabwira ati njye no njye sintendeka ndi gupfundikanya ngo ndebe ko hari icyavamo kuko biremewe by the way bareba barabona bagera se n'umenya izo ni zarumba ugasanga niba ufite agasore karaho gasekeje kazi guseka neza ariko nta mafaranga gafite ugahita ubonye ugahura n'undi w'umura nabi mu kanwa unutsa n'inkweto ariko byibuze afite n'akazi ukaba wahita umwereka mfite gupfundikanya nka ndebe ko hari icyavamo ugahura n'umuri ibi ngibi umeze nk'aho mbuza niwe ntuza nta kibazo ibyo ngibyo urabyemerewe nta kibazo twajya ubikora ariko ntimukajya mwicara ngo mwangize ikinyarwanda ibintu bitagaragara nabi cyane imbere bakiri nyuma y'incamake z'amakuru mu kinyarwanda ndaza kubaha filime yacu bamaze igihe kinini yamamaza mbabwira hano ko ngiye kuyanyibagezaho ho mukayibona ni buri wa kabiri no ku wa kane by the way mubyibuke neza filime yacu yacu nako yanjye by the way buriya ni iy'umubosi ntimukajye mwicara ubu twakwicara tukuvuga ko izuba tv uko mbatanye ikora muri yanjye ndumupaka si muri yo ni ya bose twagiye umusore uwo mukobwa mukundana nimba uhora ubona asa neza kandi nta ruhare rw'amafaranga yawe rubirimo umenye yuko atari sheri wawe umaze kubyimba umaze kubyimba umaze kujya uvugisha ijinyori buretse ariko nanone igikobwa cyabuze ibintu bitari byiza urabona amafaranga yo kwirisha ukabona nayo guha abakora ukazabera n'abakobwa ukazabera umuntu utari n'umugore wawe reka tujye mu ncamake z'amakuru mu kinyarwanda mu kanya gato nze kwanza mbibutse uko byiriwe hanze hari abantu batazi uko byiriwe hanze ahangaha kandi kutamenya uko byiriwe hanze ahangaha ni ikibazo kuko ushobora gusanga uko byiriwe hanze ahangaha byari sawa noneho ugasanga wabyitiranyije kuko utigeze ubimenya ariko kazi mbibabwira uko byiriwe hano mu kanya cyane umukobwa witwa ni umukobwa na mama witwa Mireye by the way Mireye abasore bafite ikibazo cya manke de vitamini z'amaso hari igihe usanga umuntu bigisho byaratukuye kubera ko uhora abona abantu babi babasekeje gusa abafite manke de vitamini ku maso ndaje mbavure ku maso nawe si n'abantu bigaragara neza cyane imbere y'abakiriya reka mwakire Mireye mu kanya ndaje mwakire munyuma y'umunota umwe hagati aho mbibutsa ko nyuma batukubita ashantu twasakuje bakadukubita nk'ingoma z'abaporoso bene bakadukubita inkonji ubu ngubu twabaye abaminisitiri ubu barakigisha turi ba minisitiri ngewe ndi minisitiri n'ubwo wenda ari minisitiri w'imitimbwe ariko mu wenda minisitiri wereka nta kaminisitiri gatoya kabaho nta kaminisitiri gatoya kabaho upfa kuba ari minisitiri niyo yaba ari minisitiri w'abasazi ni minisitiri kuko aba ayoboye minisiteri yishe akayitwiye amasazi ariko ni minisiteri yumva rero ko yewe ni minisitiri ariko buriya hari mbabwiza ukuntu mbabwira ukuri hari umwana urebe ukabona utamukubise utari buzamushobore nkange umwarimu wankubise nyiga muri pirimeri ntabwo aramurenganya rwose
Nese yatango bitari gukora iki? Kwari kwari gushitukameze nka Sudi. Waze safuya icyego. Eh, arawa tinguye namukubita rwose reko amote gazanga byari kwari cyose. Ariko kugamahirwe baramwise mba mu komeye. Ankuba singonje sha umutwa. Uyu mutwe wanjye wari munini ari mwiza umeze neza ko bagina bakubitamo inkonjo ugenda uzamo imiringoti kubitamo inkonjo genda atebera handi akareka mu amazi ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane ariko ubu ngubu hari cyavuyemo by the way nabyo turabishima Imana aka ngushimire kandi nkwakire mu ncamakeza mukuru mukirwa mbere umeze neza umeze neza abantu bari barimo bavuga ngo buri abantu bagira amatiko bari barimo bavuga ngo komereye ngo yase ngo kari we ngo buriyangaraza kuva wabaho upanze kumva abajenere bangahe babadamu niba gusubiza nanye ndaza kumviraho mpamvu nuko abadamu ari abanyemuhe buriya se n'abanyamuhe bagira impuhwe ariko kazi ni akazi none se ntabwo urabona b'abasirikare barimo abasirikare ariko ngo rero hari n'abandi abajenere barimo abadamu tuzabimenya abazagusubiza nanye nzumviraho Eh, banze zica amakiza mu kuri Rwanda hanyuma tukatubaza. Yego. Reka twongere tubasuhuze tubifuriza kugira ibihe byiza tugeze mu mwanya w'incamake y'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda nitwa Mireille Tuyishimire Sudi ndeze mfashe kubanga bw'ibyuma n'amakuru kandi abayobowe na Theoneste Nkurunziza muri izi nshamake rero reka tubabwire ko abaturage batuye mu kagari ka Muganza mu murenge wa Runda ni mu karere ka Kamonyi bifuza ko ubuyobozi bwabafasha kugira ngo poste de sante bari barubakiwe yongere ikore kuko ubu bagorwa no kubona uburyo bwo kwivuza kwegereza abaturage ibikorwa by'ubuvuzi ni imwe mu ntego leta y'u Rwanda yihaye kugira ngo abaturage bagire ubuzima buzira umuze ni muri urwo rwego leta yashyizeho gahunda yo kubaka poste de sante muri buri tugari mu rwego rwo gukuraho inzitizi zirimo gukora ingendo gutanga amafaranga menshi n'ibindi ariko mu duce tumwe na tumwe haracyagaragara abaturage bakigorwa no kubona izi serivisi z'ubuvuzi hafi yabo urugero n'abatuye mu kagari ka Muganza bavuga ko kubona serivisi z'ubuvuzi ari ingorabahizi kuko poste de sante bari barubakiwe kuri ubu itagikora ibyo bavuga ko bibagiraho ingaruka cyane cyane ku babyeyi ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi buvuga ko iki kibazo bukizi bukabizeza ko mu gihe cyavuba iki kibazo kizaba cyakemutse reka twerekeze no mu karere ka Kayonza mu murenge wa Rwinkwavu hari abagabo bavuga ko kubera guhozwa ku nkeke n'abagore babo bo bahisemo kubasiga bagata ingo zabo mu kwirinda intonganya za hato na hato rimugiye ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza buvuga ko ibi bidakwiye ahubwo ngo mbere yo guti ngo bajya babanza kwegera ubuyobozi bukabafasha kugira ngo ibibazo baba bafite bitandukanye bikemurwe ariko ntibate ingo zabo hanze y'u Rwanda muri Somalia kimwe cy'akabiri cy'abaturage bafite inzara mu gihe amapfa yugarije iki gihugu ninaha rero dusoreje inshamake twari twabateguriye nitwa Mireille Tuyishimire Sudi ndeze yaramfashe kubanga bw'ibyuma Nkurunziza Theoneste yarayoboye aya makuru reka nkomeze kubifuriza kugira ibihe byiza mukomezanya ikiganiro na Mireille kugenda buriya yaboyebeze bakubwira ngo utegereze igihe mugore agukubite mpaka kugira ingoma y'abakoroso ubu bategereze igihe bazazira mu kibazo baza ryari ntago bavuze ngo bategereze ugume hariya bari bakudiha bakudiha wiryamye uyu ntago bavuze ngo bategereze ahubwo bavuze ko mu gihe aho kugira ngo uturugo
nuko ubanza ukagenda ukegera ubuyobozi ukabamenyesha ikibazo ufite aho kugira ngo ufate umwanzuro uhubutse uhita kandi wende ibibazo bafite nyabyo umuntu atenyutse kugukubita ubwo n'ubundi ubuyobozi buraza babwira ngo nyibagukubite ubuyobozi buzabikemura mu buryo bwiza kugira ngo hatagira abakomeza kubangamirana bigisha umugore kudakubita kudahohotera umugabo n'umugabo ntahohotera umugore babane neza Okay, arakoze cyane mire yego mari agatanga umurwa mukuru wa Afrika nuwe umurwa mukuru wa Afrika umurwa mukuru wa Afrika subwo nakubwira ka ruhe neye Imana njyewe mu buzima bwanjye oya wiri nabwo oya nagaruka kubeshya surishimira ikibazo mfite buraye nubwambere nubishe ugira feeling z'abakobwa ngeze uko feeling zari icupa ngo mugasinda igihe twabaniye cyose hako wiri nawe mwaka dengira gutyo nase urimo urareba Brian ari umwana urareba ukabona ingo ari umuntu wese utagereje ko nzamera amahembe ubwo nyine ugiye kwangirika mwana twe tubanye neza ubu abakobwa abantu babinjiye ngo ufite shere wawe giye nzakumira aho yikintu nabahamagara no kujya mu mitiremo ese mundo munda cyangwa mundo ngu nuwo nawo narinze ubuse Liliane kuko kumukunda amukunda cyane garasa akaba nkunda icyo nabahamagara ngo mu ngire inama mu makuru mashya ibyo ni ibyawe najya ku soko nge na ibyo musanzwe bikoze so gani ngereka mubwire sibyo ubu Liliane ukunda we yaba gukunda yarabikubwiye ndumva hakeneye gufasha hagati yanjye nanjye yewe ufasha gusabesha ati yawe ni na Jackson ngewe nyine reka nyine tukurangize se ubwo nyine wanzi inama turimo turi nta nge mwaya muzo jarangira kucira imba muta kunomora baba nta kibazo muzo ngo ko muzarara ariko zo feeling ibyo zo zamora banya ho nta numwe uzandomora umugoro rumva nta muntu numwe nta kubyaba hira ni sekunda ni zo feeling ibyo zo zato kangana na akara na kugakunda urumva ndabagirisha inama nabaze nabakuriye mwabaye neza ntimushaka kumva ikintu uri kubabwira gusa ntabwo muri kunyumva mwego nzabibona namwe mwumva tumwanzuro wenda impamvu yatuzanye hano yari iriye sibyo ntabwo nakubwira ngo mbifashe nka plage sibyo byanga byakunda nanjye hari ikintu nkuyemo ahubwo wa mugani we sibyo reka tugerageze wenda nyuma y'uyu munsi tuzongere duhure noneho tuganire turi bazima tutanyoye sibyo byanga byakunda ashobora kuba ari uwo gufashwa natwe tukaba turi abo gufasha sibyo
ushobora kumufasha mu buryo bw'inyunganizi sibyo ibitekerezo cyangwa se tukanamugira n'inama. No sika jihe mama. Yewe ka mwana wanje. Tambira kugataje. Kana kagafunguzo. Ngasize munsi ruhande rwa kagasego. Kamwe bari batubwiye ngo tube twicaye tube turuhuka. Mama, uri hangana usubire kuko nge ndufa namwe ndarushe pe nambaraga nuva fite. Ibi rero ntibigira uko bisa. Imana yangire ubuntu. Umunsi duturi ruhande rw'ifuriro ubunye ngiri yo twari kuba dutuye kure koko mu birometero mu birometero cyaka cyananira ni kibazo ndihangana rwose tubandane wengewe cyane pe reka nsubire yo bihute ntasanga hari abagatwaye aho nari mama bamwe bakora amasuku batakajyana wewe. Byabaye ikibazo Vivi nakugize ne kuri utashaka no kumvugisha koko Vivi wamvugishije basi ukambwira ikibazo twadufitanye ntange nkumva mbohotse mu mutima basi nkongiye muramwishije ariko kerema igihe nakwihanangije ko ntagushaka unshaka hiki Vivi nagomba ngamije kukubabaza n'ukuri nta n'ikintu nakora cyakubabaza ariko Riri ubona nabuze icyo gukora ku buryo najya muranza hangaha wajyumva bari bukanyumva n'ukuri n'ukuri Riri sinabona uko nabivuga nyumfasha nawe nyumve basi kuba nzahangaha ni wowe mbanje kureba hari ubundi mbanje kureba Kerema ntabwo mbashaka kukureba nta nubwo mbashaka kukumva twapfuye iki ku buryo utanyumva wajyumfasha cyane ko nkubwira iki kindi kirenze cyane mba nataye suru mbafite byinshi byo gukora ariko ntakwicara nkumva nta mahoro niyo mpamvu nanjye mfata urugendo nkaza Riri fasha ibitekerezo wumve neza ntabwo mbagambire kukubabaza cyangwa kuba hari icyo nakora cyagushavuza ahubwo gemba nishye Kerema icyo nakubwiye nta kintu ushobora kurenza kandi ufite amatwi urumva nta kindi rero kubwira kindi sko fukame se basi fukame kugira ngo nyumve Riri yako kagafunguzo se byagenze bite mama nta kibazo kumbonye ko musize atari ko musanze umukisute byagenze bite
amakerema uko nze hari ikibunzi ho koko kurya hari cyo namukira ya ntacyo mugize ubu ntacyo mpishe mwana wa oya nacyo nukuri nta kintu mugize kandi mwana wa oya ntacyo naguhisha mama kandi nawe utuzi ko ndi inyangamugayo nkuko nanjye nabibwiye reka nambuke ndebe ntibagirira Nabundi hano mabazanye ngo muruke mu mutwe urumva kayaga gahari nisanzwe ariko mukanya birahinduka mu myanga ni mu mbe hafi nakuragenda shabura yaragenda kabisa ndagese iki giti mwe mukiza hano hano ni sawa hari amagokwezi hari ama ibindi hari amahumbezi hameze neza cyane n'akibazo wire bya mucanze wire ngana bajye ko kwakira ntagaru ku mucanga giye no ngamwira muri ziketse ko narizi kwa hano hari yego ano umugore wanje niho habari Ok. Rakoze cyane filme yacu mu kuri YouTube mukareba episode yatambutse mwandika ingaruka mbi mwarangiza mukayireba uwo yatambutse atayirebye akagenda akayireba noneho bikagaruka agara neza cyane imbere y'abakiriya ye filme nzajya mbaha episode buri wa kabiri no kwa kane kandi abizi ko bitangira gake gake mutangira kugira mwikunda karushaho kwikunda cyane kandi nanjye icyo mbangamije kujya ngo ngira mbona ko nawe nyifite kureba udusore tupfa kugaragaramo n'utwo wenda n'imbwa zitaburamo ariko byibuze nagerageje gushaka udusore dupfa kugaragara twaturuta muri kitoroshi ngo baze gushaka umuntu ushaka muri kitoroshi mushaka umuburi uzi ko hari uruhinja byari umuntu n'uruhinja kutera uruhinja bikaba ikibazo bitewe n'ukuntu uruhinja rusa kaba turuhinja se mwakabyara mwe n'intuza n'indi two mu birungane ikigozwe ugasanga byabaye ikibazo gikomeye cyane uyu ati kanono dita twitura ku message dusome ku message makeya tuve kuri message tujye kuri telefone twakire abantu ku murongo wa telefone turi ukuntu biba bigahagaze mbatashyiraho Mr. ni juri ku Gisozi ko nawe mugakunda ibyiza mukenye uyu ati hey umeze ute meze neza cyane uyu nanone arongera arambaza ati mwiriwe neza ni Vitali
nagira ngo mbabaze ni umudirector wa filime inyarwanda ese umuntu ashaka kuyuza filime yawe kuri televiziyo yanyu byakunda mura murakoze ngireza gutansubije nagusubije naguhaye contact zanje uzampamagare turi byo content yawe rwose ushaka gusanga ntacyo bitwaye tukaguha amahirwe nawe ukiberaho contact naziguhaye uyu ati ni jiva igisenyi mbata uba wadushimishije mbata none ko utaduha ku mafaranga koko amafaranga nzaba ku mafaranga sha amafaranga ngiye mfite amafaranga n'intu zitasimbuka reka menshi ari mu mutwe ubu ndacyari kurwana n'intambara ku ya printing ngo nyakure mu mutwe nya printing nyazana ari likide ni byose n'intambara umuntu abarwana nazo ariko karwana ukagize ukarwana kugwana bikigira kugwana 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 eh ako nanone bayite mujye mu gakundi ministry w'imitimbwe mu Rwanda umuntu wese ufite ikibazo gihuye n'icyo kiri ajya mbaza mujye mumbaza ubuntu ushaka ufite umutekano muke n'imba wiyumva mu bwa ukabati bumbashaka kuzanjya imbwa basige bazimere n'abazirya ukanye n'icyo kamwe ikibazo cyawe ufite ndagikemura nyabatani salama ni Jean Paul ikavumu mu ruhango ikavumu ushyiraho iyo video yawe iri inyuma yawe yego ndaje nyishyireho uyu nanone katujye tureba message tutajye dusoma uyu tiful general in Rwanda ni General James Kabarebe General Patrick Nyamvumba General Fred Ibingira General Jean Bosco Kazura nta mugore w'umujenerali mu Rwanda uhari umuntu ashaka kuba ari umusirikare cyangwa se yaraciye ariko njye gusanga ari umusirikare tuko ibintu byose bivuze neza hano mu Rwanda abajenerali tugira abarefuru ariko n'abaprofeseri tugira nabo uramutse mbavuze nabwo ushaka gusanga batarenga bane uyu ati imbata siporo indirimbo kabisa uratubihirije ko uguhemba amafaranga menshi ukaba nta mugore ugira ubwo uri igisambo abakobwa niyo mpamvu bakwanga ubwo utanga amafaranga nanjye ubwo utanga amafaranga nanjye umpeho kuvuga nta amafaranga barakize sha wanyuka cyo kumbeshyera ngo nta amafaranga ntanga ariko uyu mugabo yabaye iki bati salama mbata turakwemera ni ingoma urakoze cyane abantu b'ingoma n'aba bandi komeze izi message ntabwo ibintu twabivamo wenda amafaranga miliyoni ni rwo nirwo nsubira message zingana gutyo kirundo bitumeze te mwana w'inkende ni Mr. Alpha komera ni nka unoyi ngo komera cyane nk'amabuno y'imbaraga sa Mr. Alpha inshuti yanjye muri Alpha twajyaga twotana sauna iyi ni Alpha iyi ni imbata iyi ni jojo ariko iyi foto wayishyizeho sudi iyi foto Alpha yohereje reba muri foto ziri hejuru yohereje none kuri WhatsApp uyu muntu ariko rero ni yayo nk'abantu mwe twajya turya isi kajya turya isi tukarya amafaranga karya amafaranga agihari shaye irondo ritarivanga n'ibisambo kujya ubareba bose usange basa kandi urakibuka kandi bereka inshuti yanjye yari ufana kandi mubereka imubereye kuri televiziyo ibona iyi ngiyi bamwita jojo ariko icya jojo cyari cyiza ni uko nanone bya bindi nyine ifoto wayibonye zude ikiro maze mbereke mbere kujya ku murongo wa telefone ariya twari turi ahantu hitwa Gahiro ziko na kera turi ku meza turi kukinuza usanga ibintu bigaragara neza cyane imbere y'abakiriya sode nguye nimero cyane se ko nawe wakwibariza cyashaje ariko cyashaje nicyo kingana n'amafaranga ufite uze ko iyo udafite amafaranga nyine nimero ukarya ibishaje ariko niko bigenda
uriya Saudi mba mubwira ibintu by'ubwenge nuka tabura ubwenge. Oya nukabone abantu zabemera bakajya kurongorwa n'abakecuru ngugire ngo babiyanze. Eh. Yanditse ngo welcome to ibintu byinshi yandika byinshi byinshi. Ngira ndika ngo mwiriwe aranabisiba. Kodarumiye koko. Eh. Hai, umukobwa wanditse ndabwo ko ndiba yambaye majorose. Umukobwa yambaye abakobwa babiri bambaye majorosha. Bigaragara ko na general tuzamubona. Yambaye majoro uko ntuza ati ni Dani imusanze turakwemera cyane. Ngende sushumura nawe ubundi nkabeshye. Kabisa njewe Dani mama wanje yabaye general mama yana grawa general shan hamushira mukore baratwere kana buraboneka ariko mama hano wambaye ntuza wambaye majoro kagaga ko n'ibindi byose bizakunda ya tujye kumunga telefone te twakira abantu kumunga telefone timatanye ukora njye ba general Nagari kubwa cyangwa ufite telefone yapfuye. Nimba tari kuvuga rero mukupi wa wita bundi. Ati salamu wa kigabo we karuvati bagiye bigufi gusa ndakwemera cyane bro. Nanjye ndakwemera cyane. Ariko uyu nuzo akoze kudahamagara cyane turaza kwinaza kumwitaba ni boxi rakuntaba rwose ukize ko harimo n'iki byose hanyuma abakobwa mwese mushaka kwibyarira abana nimugira ikibazo uko mushaka kwibyarira umwana ntuzasaza utabyaye cyangwa ufite ibyaye yewe Marine nyibyarira 1500 umwana wazavukamo general cyangwa akavukamo ministri ni miliyoni 5 kuzamuka hejuru. Uriya kugira ngo usaze utabyaye bavuge kuguye ku mashyiga shaka 1500 ntagara urugo gutera inda y'amafaranga make ugire nawe wirwarize. Kivuze nawe gutukure. Ikintu cya kabiri nababwiye ngo ntabwo nzigera nemera ko bashiki banjye bagumirwa hano. Ntabwo ushakira akagabo kimbwa ariko nashaka akaguha. Umva. Naka kagabo nitukagira aha ngaha. Tugira kitwe ka kagabo hano gakora ngaha. Muntu yakaye muntu akaguhera macya ku kiranguzo. Halo kirya. Wi. Njya muri mene njya kumwumva. Kari muntu yakaguhera ku kiranguzo. Uyu ati mbata ni William hano bitumahe ndagusuhuje urakoze cyane. Halo. Kiria? Oui. Hello. Ayo. Ari kuri televiziyo. Sobwo ngo kugira ngo uduhamagare tubashe kumvikana. Kugira ngo uduhamagare tubashe kumvikana nuko uduhamagara ukavugira kuri telefone bana kuyumva kuri televiziyo ko abari mu distance ndende gukura amashusho najya kumunara akongera akagaruka akakugeraho urumva rero kuri telefone ntago bikunda bisaba ko ushyiraho ukitaba direct kuri telefone ya bana kuyumvira kuri televiziyo iyo wumviye kuri televiziyo bira backfiring bitera ikibazo gikomeye cyane byanateza n'umuriro byanateza n'inkongi y'umuriro inzu zigashya cyateza na mana we yewe uyu mukecuru niwe wabaye general yewe sudi bashyira mukecuru wabaye general bamukwereke yaba general kabisa walayi
mukecuru yaba general ariko nanone byaba bigoye cyane kuko yajya ahura n'abantu bamwe na bamwe bakirukanka abandi bakagira ubwoba bakene ibyo bari bafite bakirukanka umujene ko yari kibazo rero kuri numero yo hasi ya kabiri ivuye hejuru yaba duhaye ifoto y'umukecuru wabaye general ariko ariko ari ikibazo gikomeye cyane mwabonye umujenerali ubu ni umukecuru baramuduhaye ariko ntabwo twamenye ngo ni umukecuru umujenerali ni wo ku isi ni wo mu ijuru ni wo y'ikuzimu kuko urumva uyu mujenerali biragaragara ko iyi foto baduhaye iriho umujenerali ko niwe twakomeje kubaza urumva rero kugira kuduha ifoto y'umujenerali kuduha ifoto y'umujenerali twagize twasuje n'iki byose bigaragara n'umbere y'abakiriya sudiwe reba ejo hari umwana w'umukobwa wanditse shawu ufite ibisusu nawe ukarabe mu maso erega ntukajye wikompuringa hano tuba twaje kuruhuka ubu nabasohoje urebye neza usanga bakoreye ikiganiro baba bari kuruhuka kuko akazi bakarangije kare amafaranga baraje kuyinjiza nawe ujye ubanza wiruhukire nta stress sibyo nta gikuba cyacitse tutafese normal ibintu byacu biri ku murongo n'abakiriya bacu barabizi ko biri ku murongo niyo mpamvu bose bicara bakarebera igihe abakiriya salama shapos uri kiriya uraho neza kiriya umeze neza niko garuvate nkayigabanya se oya yingere ubwo ninyigabanyije naba nshaka kwigeranya kuza mwicisha bugufi cyane nk'akabya kandi na Yesu yarabizize we Yesu yaraje ashaka kwigira de bande abakobwa ibyo bamukorera abizi urumva rero ngomba kugendera ku mategeko n'amahame ya Yesu Kristu ariko sinigire nka we cyane kuko nabizira si byo se none umujenerali hari umujenerali uzi w'umudamu ngo utubwire amazina ye ninde mama wawe mugore wawe ukunda cyane ubungubu ahubwo uzamugire na marishari niba ataratangira kujya kudunda uzamugire marishari kuko nutinda kumugira marishari ashaka kuzava kukudunda akakudunda si byo se nizere ko umeze neza ariko komera ku murizo nk'inkende mutegura amafaranga mu minsi iza ngiye gukora mariage ndashaka kurongora umuntu ivumbi rigatumuka ngewe nta bintu bya blague byo kuza gukinira mu bintu buriya ntabwo mu bintu nakina nabyo nakina n'abakiriya aho kugira ngo nkine n'abakiriya buriya nashaka ibyo nkina bindi ariko nabwo ntabwo nakina njyenyine ariko ntabwo ubona za modoka bita iri mu zindi wazizi iriya rero niyo ngomba kuzakoreramo ubukwe nkashaka umukobwa utansumba cyane kuko agusumbye ejo akamara kubona ibiryo bikamuyoboka yanagukubita bigakunda ko yaba arusha imbaraga wamenye itegeko rindi rishyashya rijyanye no gutendeka uriya
tendeka iyo umukobwa ateretana n'udusore tw'amafuti tubiri ntago batendetse abapfundikanya niyo umusore ateretse abakobwa babiri bagufiya ntago batendetse abari gupfundikanya ajyanga rero ko hari cyavamo ibyo bintu nabyo mujye mubikira mu nyura bwenge neza n'ubishaka tuzagira no kubyandikisha amategeko ejo atazajya hagira abantu batubwira nabi ngo twakoze amakosa kandi urebye ntayo wakiri undi muntu we ku murongo wa telefone yego Alo kiriya Niko Alo Uyi meze gute Eh meze neza Amaho Kama ene mukaye na kaye shapos Eh None Arumu general ufite ngo mutubwire General Eh Amujenera umugore ufite? Umujenera umugore uzi? Umugore. Eh. Eh. Yitwa nde? Abantu. Eh? Yitwa umugore uyitwa nde nyine? Uyitwa nde tubwira amazina? Eh, ta ukora matwi. Eh. Eh wewe ugukora matwi? Nawe uri muri bamwe mu bagabo bakubita n'ingoma y'abaporoso. Eh. Buriya nushaka umugore ukabubizika kurusha ubwenge rwose ujye umwubaha ko ashaka gukubita ni wowe useba. Yagukubise ni wowe useba kandi ntabwo watinyuka kujya kuvuga ko umugore yagukubise. Eh. Niba ushaka umugore ananutse agusumba ukabona yatangiye ibiryo byatangiye kumuyoboka neza ameze neza agatangira no kujya kuvuga ngo agiye muri gym ziba gym bagenda bakigiraho inyeso mbi bakigana za karate wajya ugera mu rugo akakujidura akagudimba hasi wanyweye amarwa wasinze kaza wanyweye amarwa umugore yakujidura ashyira hasi ukagira ngo nuko wari wasinze kumva asigaye yiga za karate utabizi Eh kinyo none buriya kera iyo abantu bajyaga gutereta ku bantu b'abasirimu b'abahanga baza gufata umugore we mugakirana wabona umugejeje hasi ukabona ko wamushobora ubwo uwo n'umugore wawe ariko rya gukirana n'umuntu ukurusha imbaraga utageza hasi ukamujyana ukamugira umugore wawe ntabwo aba akiri umugore wawe aba ari umugabo wawe ibyo nabyo ni amakosa umugore ukurusha imbaraga kumuja ukamushyira mu rugo rwose biba byapfuye ugomba kumurusha imbaraga murusha amafaranga ariko amafaranga muri na minsi ibyo biragoye cyane kuko abagabo kwa katumwa byera abagore bata niyo bazinywe batajya bazigura bazigurirwa ahubwo ntabwo twabarusha amafaranga uzi abakobwa naguriye imodoka kobwa naguriye imodoka nyitega moto sha bitewe n'uburangare bwanjye naho nasamye mukobwa mukubita kibiri gitatu ubwo niko ubwo nanjye kuri za salere zanjye z'ibihumbi ijana gitatu kine kugenda nzamuka bangiza kuri senyise ntangira kujya umukobwa asura nkamukubita nk'inote ya veni akagenda ka savinga yose na moto nabaga nayishyuye ka savinga yose abenshi bafite amamodoka bafite amaduka hano hose muri za shike hose za mike usanga araba ku maduka y'abakobwa nagiye mpa amafaranga yanjye genda ndandoze isafuriya nyicayemo ndahuye nina umukobwa w'umukubisi ibihumbi makumyabiri wibuke ko we abashobora gusura abasore batatu ku munsi bamuha ibihumbi makumyabiri we n'ibihumbi mirongo itandatu ayo mafaranga we iyo yasevinze birakunda ko yasevinze ariko wowe iyo usohokanye mu kabari ukajyana ibihumbi ijana ugaruka nta n'atanu ugarukanye abakobwa benshi nabagura amaduka angana n'abakije rwose ntaho nasamye ndi indangara amafaranga uhaye umukobwa kimenya ko ni miliyoni umuhaye ko we baba bafite uburyo wasevinga amafaranga yabo baranata yaturusha niyo mpamvu rero kuvuga ngo uzarusha amafaranga umugore w'iyi minsi byakunda se ukuntu biteje imbere bazi gukora bazi guhanga imirimo njya mu dukiriro hariya hose ngasanga barimo bacuruza imbaho bacuruza ibimebrez iki byose ugasanga bafite amafaranga menshi kandi bo ntibanayangiza niyo mpamvu umva ngo abagore barakubita abagabo bamwe na bamwe mu turere tumwe na tumwe nuko baba bamaze kubona ko ari za zindi ugasanga umuntu akurusha imbaraga akurusha amafaranga akurusha buri kimwe cyose atagukubise yagukorera iki kandi ibyo ari wowe wakabaye bifite
ikibazo gikomeye cyane. Reka mbashimire mwese abo twabanye guhera ku munota wa mbere kugera ku mupfundikizo. By the way, umuntu ufite igitekerezo cyangwa se icyo ashaka kumbwira cy'ingirakamaro cyakubaka cyamwubaka cyangwa cyamufasha, hari n'abakenera ubuvugizi muri no minsi turi kuza mu ntazi zigiye zitandukanye, urayandikira urampamagara kuri nimero yanjye 086 15 46 74. Ukavuga ati rero mba atanu uzaza ejo tuzaba turi Rulindo mu karere ka Rulindo, kati uzaza iwacu Rulindo, ariko hari ikibazo kinini iki kuko tuzana n'itsinda rigari ry'abanyamakuru ry'Izuba TV, baba bakireba ku kibazo cyaza akagukora ubuvugizi bikagenda neza, nanjye tukakina comedy ejo tuzaba turi Rulindo. So ku muntu wese ukeneye ko tuzaza mu karere kiwe akaba hafite ibintu ikibazo runaka cyakora ubuvugizi kandi kikabafasha kikabagira akamaro, iyo nimero niyo guhamagara mu gihe ari ubuvugizi. Ntabwo ariyo nimero yo guhamagara ngo mbe niryamiye na sheri utangire kumpamagara umbwira ibintu biterekeranye, niyo guhamagara mu masaha ya nyayo igihe kiri ngombwa, cyangwa se ukanandika message ukavuga ikibazo ufite, hanyuma nanjye nkabyorienta kuba bishinzwe bakagufasha bikagenda neza cyane. Reka tuzongere kubana ku munsi w'ejo. I love you so much guys. Agatanga umurwa mukuru wa Afrika ni uwe? Umurwa mukuru wa Afrika? Umurwa mukuru wa Afrika sibwo nakubwira ka Ruhuka ne. Ketse niba navuga Dubai. Mumukomera mashya. Batangiye tubwira ka mayine mu kawe. Ariko mfite n'indi yo gusunda. Niko Professor Mbata Babyface maso y'inyangamugabo ryamye made in Rwanda. I love you so much guys. Izuba TV guhera kwa mbere kujya kwa gatanu ku isaha isa tatu kujya ku isaha isa yine isaha imwe buri munsi. I love you, I need you, I